inama y'umunsi. Ndashaka kukubwira inkuru y'uyu mugabo witwa Adam. Adam yapfushije umugore akiri muto gusa musigira akana gato k'agakobwa keza ko kurera. Iyo niyo mpano iruta izindi Adam yasigiwe n'umugore we batabashije gutindana. Adam afashe mu kiganza umugore we urimo uhumeka umwuka wa nyuma ati ndagusezeranyije. Ngusezeranyije ko nzamuba hafi. Nzamuha ubuzima wifuzaga ko azagira. Uyu mwana unsigiye Emmy, nzamukunda urwanjye n'urwawe ndarahiye nzahakubera. Mama w'umwana ati ubu noneho nagenda mu mahoro. Koko kandi umutima wahise uhagarara, ibyuma byo kwa muganga bisonera icyarimwe bisa nkaho nta cyari gisigaye. Abaganga nta kindi babashije gukora. Mama w'umwana yakomeje urugendo. Mama w'umwana amaze gupfa, Adam ntiyigeze ashaka undi mugore. Buzima bwe n'urukundo rwe rwose yarutuye umukobwa we, mbese niwe gusa yari abereyeho. Akana k'agakobwa gakomeza kwegera hejuru, gakura gakunda se cyane. Nubwo ise yakoraga akazi koroheje, umukobwa ntiyigeze aterwa ipfunwe n'ubuzima bw'umubyeyi we. Ariko buryo uko ibihe bihinduka, uko imyaka ihita, abantu nabo barahinduka. Uko akura niko yagendaga aba undi muntu. Yaje kwiga kaminuza ararangiza, ndetse aranahirwa abona akazi keza. Nyuma yaje kwimuka iwabo ajya gutura mu wundi mujyi, ahabona n'inshuti nshyashya. Gake gake yibagirwa se burundu. Nyuma y'imyaka mike, Emmy yaje guhura n'umusore ukize kandi ushaka kubaka. Uko umusore yari ameze n'ubuzima yari abayemo, neza byahuraga n'inzozi z'umukobwa ku musore yifuzaga kuzashyingirwa. Aba bombi batangiye gukundana. Mark ni ryo zina ry'umusore wakundanaga na Emmy. N'umwana wo mu bakire, mu muryango ukomeye kandi wubashywe. Nyuma y'amezi icumi aba bombi bari mu rukundo, Mark apropose umukobwa, amusaba ko yamubera umufasha. Umukobwa abyemera atanabitekerejeho kabiri. Batangiye gupanga rero itariki n'uko imihango y'ubukwe bwabo igomba kugenda. Gusa mbere y'ubukwe umusore yagombaga kujya kwereka ababyeyi wenda kuba umukazana. Umusore agejeje umukobwa iwabo ku babyeyi, Emmy was shocked by the lavish lifestyle of Max's family. Umukobwa yatunguwe n'ubuzima bwa cyami yasanganye umuryango w'umusore. Iwabo w'umusore ni abatunzi, bafite buri kimwe, baba mu nzu yenda kungana n'umujyi wose. Umuhungu ntacyo yarabuze. Ababyeyi be ni abakungu, bambara imyenda ihenze, amabiju n'imikufi byaza. Mu muryango w'umuhungu ni abantu bakunda ibintu biri ku murongo. Ni hahandi witsamura urugo rwose rugahungabana, bagahamagara dokiteri igitaraganya ngo aze arebe niba nta kibazo ufite. Emmy yarumiwe, gusa yaje wenyine, ntiyazanye na se. Umukobwa ntiyashakaga yewe no gutekereza ku kuntu byagenda, isoni zamukora. Ise w'umutindinya kujya aramutse ahingutse muri urwo rugo rw'abatagira. Umukobwa icyo yakoze, yavuze ko papa we yitabye Imana mu myaka myinshi ishize, yewe umukobwa ntiyanamutumiye mu bukwe. Umukobwa ati ndamutse ntumiye papa mu bukwe byanteza ibibazo, ubu se ndakora iki? Ariko se nungutse igitekerezo, reka mwandikire ibaruwa mubwire ko ngiye gushyingirwa, nanamwihanangiriza atazibeshya anapima na buriya bumuga bwe bw'akaboko, byatuma ngaragara nabi mu muryango ngiye gushakamo. Umukobwa koko arandika ibaruwa arayohereza. Vuba cyane bidatinze ubukwe bwarabaye. Munsi w'ubukwe umusore yakiriye ibaruwa. Ibaruwa ariko yari igenewe Emmy, yari igenewe uwendaga kuba umugore we byemewe n'amategeko mu masaha make yari imbere. Mark yagize amatsiko nk'uko undi uwo ari we wese yayagira, ndetse n'akantu ko gufuhamo gake yibaza umuntu utinyutse kwandikira umugore we ku munsi w'ubukwe bwabo. Icya mbere, Emmy nta muryango yagiraga, nta babyeyi, nta bavandimwe. Icyo ni cyo cyakuruye amatsiko ku mugabo we ngo amenye mu by'ukuri ninde wohereje ibaruwa. Mark ati ngombe menye uyu muntu. Mark afungura ndetse atangira gusoma ya baruwa yagiraga iti Dear daughter, I'm glad that you found love and peace in your life. Mukobwa wanjye, nejejwe no kumva ko wabonye urukundo n'amahoro wifuzaga mu buzima. Humura, humura rwose, sinzakomeza kukuderanja nkwandikira. Iyi niyo baruwa yanjye ya mbere, ndetse ishobora kuba ari nayo ya nyuma nkwandikiye. Nta na rimwe nigeze nifuza kuguteza ibibazo mu buzima bwawe bw'umunezero.
Yanandikishije ikiganza cyanjye nsigaranye ukuboko kwanjye kumugaye nabonye kugutera ipfunwe. Mukobwa ndashaka kukubwira ibintu bike ntugira ikibazo sinkurambira. Mbere y'ukuvuka nakoraga mu kirombe cy'amabuye y'agaciro. Aho ni naho ukuboko kwanjye kwamugariye ariko sinigeze numva ko hari icyo ntakaje. Kuboko kwanjye numvaga rwose ntacyo mpombye kuba kumugaye kuko nari mfite andi maboko abiri nari niteze ku mukobwa wanjye ariko nasanze naribeshyaga kukurera njyenyine mfite ukuboko kumwe kumugaye nduzi ko byose bisa nkaho ari kimwe ntabwo byari byoroshye ariko ya ntakundi nagombaga kubikora mu by'ukuri nta mpamvu nimwe njye mfite yari gutuma nkwandikira iyi baruwa ariko ni ikintu nasezeranyije mama wawe mbere y'uko yitaba Imana. Umunsi uvuka njye na mama wawe nitwe bantu twari tunezerewe ku mubumbe wose ariko iminsi ntiyabyemeye yaramudutwaye. Rero mbere y'uko agenda yansigiye impeta ngomba kuzaguha. Impeta uraza kuyisangana n'iyi baruwa nkwandikiye. I proposed your mom with the same ring. Iyi mpeta niyo nakoresheje mproposa mama wawe musaba ko yambera umufasha. Iyi mpeta ntabwo ihenze. Yewe nta nubwo ariyo nziza cyane kurusha izindi ariko nicyo kintu mama wawe yahoranaga aho yabaga ari hose bivuze ko ari cyo kintu cyonyine yansigiye cyagufasha kumva urukundo rwe hafi yawe. Numvaga rero nshaka kuzayiguha mbere y'uko ushyingirwa ariko kuva nari mu batumiwe mu bukwe ndabyohereza kuri kuriye byose. I wish you all the best this world could ever give in your new journey. Nkwifurije icyiza cyose yisi ishobora gutanga mu rugendo rushya rw'ubuzima bwawe. Imana izaguha amahoro n'umunezero uri gushaka. Your father who loves you more than we ever know. Yari papa wawe ugukunda birenze uko uzigera ubimenya. Wasomaga iyi baruwa yagiye kurangiza ijambo rya nyuma ibaruwa yatose hafi gucibwa n'amarira byihuse cyane yakije imodoka asanga umukobwa harimo yitegura we n'abandi bakobwa bamuherekeje ntiyashoboraga gutegereza na gato. Mark ati why how gute wabeshye ikintu nk'iki kumubyeyi wawe atakiriho. Emati nari mfite ipfunwe ry'uko ababyeyi bawe bashobora kuzakumbuza bamenye umuryango mvukamo. Mark ati you right ufite ukuri n'ubundi burapfuye nta bukwe buhari. I can't marry you. Sinashakana n'umukobwa umeze nka unyumve neza ntabwo nagukundiye ko ari wowe mukobwa mwiza kurusha abandi kuko niba ari abeza nashakaga iyi sirabafite ku bwinshi. I was looking for a beautiful soul. Nashakaga umwiza no ku mutima nashakaga roho y'imbere ngiki cyankuruye kuri wowe Emi ntabwo ari amaso meza ufite nowe ntabwo ari ikimero ibyo mu minsi iri imbere uzaba utakibifite ndetse n'amaso yanjye azaba atakibasha kubibona ariko umutima Emi wo ntusaza kabone nubwo imyaka yaba 200 uwo mutima niwo natekerezaga kufite ariko niba uri umukobwa ushobora kwibagirwa umugabo wakwigishije kugenda akakwigisha kuvuga no kwitamika nanjye wanyibagirwa vuba. Unyihanganire sinashyingirwa umugore umeze nkawe. Umusore yasohotse kravate yayikuruye ikote aritwaye ku rutugu yumiwe. Uwo munsi isi ya Emi yaricuritse abireba nta handi yarasigaranyeho kujya. Mu muhanda ararira nk'uwo batemye amarira asa n'umukara kubera makiyaje yari amaze gusigwa niyo ari gushoka ku matama. Mbese si ukubabara gusa ahubwo arasa nk'agasimba. Yarasigaye wenyine ariko kimwe cyo yarasigaranye mu ntoki ni impeta ya nyina. Mu muhanda agenda yikuramo imitako n'imirimbo bari bamwambitse agahinda kamuhinduye umutuku mu maso arihebye bikomeye ntazaho kwerekeza. Yicaye ku giti cyari ku muhanda yitegereza ya mpeta yumva koko yarahemutse. Umukobwa yasubiye iwabo amanukana umutima umenetse asaba simbabazi Adam. Papa we wamukundaga kurusha ikindi cyose cyaremwe kuri iyi sara mwakira. Ushobora kumva ari aho inkuru yari irangiriye bargesi wari. Hari inkundo zitanga amahirwe ya kabiri. Umwaka ushize Emi na Mark barashyingiwe gusa kuri iyo nshuro Adamu yari atumiwe ndetse yicajwe mu mwanya ukwiranye n'icyubahiro cy'umubyeyi. Inama y'umunsi.
Maybe sometimes love needs a second chance because it wasn't ready for the first one. Ahari rimwe na rimwe urukundo ruba rukeneye amahirwe ya kabiri kuko ya mbere yasanze rutiteguye. Inama y'umunsi. Nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwebwe mwese muherereye mu bihugu bitandukanye ku isi mukurikira inama y'umunsi buri munsi wo ufata akanya kawe ukansigira commentaire Imana iguha umugisha. Izi ni zo mbuga nkoranyambaga nkoresha rero kuba wifuza kuganira nanjye mu buryo bwihariye haba Facebook, haba kuri Instagram ushobora kunkurikira, haba kuri email ushobora kunyandikira, kuri WhatsApp nubwo message aba ari nyinshi ariko ndagerageza gusubiza. Hanyuma kandi ku muntu wifuza kumenya imyenda n'amabara ajyanye, abakobwa bifuza kumenya ubwoko bw'ibi suko na stile z'imisatsi zigezweho, ukeneye kumenya ubwoko bw'utwenda tw'imbere twiza kandi turi sexy tugezweho, posteri z'amafoto zijyanye n'igihe, hano hari Instagram account ushobora kuba wabisangaho byose, yitwa Picture Production. Ujye kuri Instagram searching account yitwa Picture Production hanyuma uyifollowing, bityo ntukomeze gusigara inyuma. Imana ikomeze barinde, ndabakunda. Barinde ndabakunda.